Jackie, barimo barambira ngo nkugurire telefoni na passport. None se bazi ukuntu tubanye ku buryo bakubwiriza kungurira ibya passport na telefoni? Jacqueline, uwo niwe ukubwiriza kugira ikintu nkorera se? Iyo ugiye kugira ikintu nkorera urabanza ukabaza. Jacqueline, ntago ndi kasuku njyewe yo ndika nawe live, ntago wisakurisha ibyo biboro by'ubupfu, urumva? Jacky, kuva warabaye umugore wanjye n'abagabo bangahe barangije kukurya? Ngeze ko ndibwa buri munsi. Ziriya boromari zinaryoha nubwo abantu babigira abamarayika, ntabwo bikunda mani. Mu gihe ufite umubiri muzima ugomba kubikora. Oya Jacky, none Isimino Wenina nawe ashobora kugutwara ku bantu mwakumvikana? Ashobora kugutwara ku bantu mwakumvikana benshi? Noneho ewa mushobora kumvikana agire Jacky, kankubwire Jacky. Nabyo nakoze, nabyo nakoze, ariko nge natunguye kubona ari kuvuga ngo ngiye yarambwiye ngo nimwereke ibintu byanjye. Oya Jacky, nge nakontaktize Jacky, ntabwo ngiye kubabeshya. Namubwiye ati sheri ushaka gukora iki? What do you want to do? Urumva ushaka gukora iki? Numva nge namufashe iki muri makeya? Ati ndashaka connection. Nubwo ari kuri vanga ariko nyumva afite nimero yanjye arayizi. Ndaramubwiye ati nyohereza amafoto yawe yuko uteye. Njyewe ntabwo reka mbabwize ukuri, ntabwo njya abakobwa benshi bajya bambwira Simbi tubwira uko ibintu bikora, tubwira uburyo ibi. Njyewe nkubwize ukuri ntabwo njya mbeshya. Niba wumva ushaka akazi njye nkubwira uburyo ukora akazi. I'm not there, I'm not there. Oh shit, I told her to send me her pictures. Hashize ibyumweru bitatu ntabwo aranyoriza izo foto. So rero ntabwo nzi Jacky niba ari serious, niba ashaka gukora akazi cyangwa akomeza yamanga. Niba ushaka komeza wamanga, komeza wamanga. Niba ushaka ohereza amafoto. Jacky wabuze akazi. Jacky ndakubaza, wabuze Jacky ntashaka kugura amafoto. Wabuze social media ukajya mu kazi, wabuze Jacky ntashaka kugura passport. Urashaka passport ko babwiye ko ushaka passport cyangwa upfire mu Migina? Man, ibyo byahise ibi mwibyishinga. Nimukomeza kunkoroga ndashyira chati zanjye nawe hanze. Uri Isimbi Noeline yaranyandikiye cyapu. Wabonye passport cyangwa nawe uri ndayikiriritse? Uriwe uri ndayimigeye? Jacky, she's my daughter. I'm not like. Eh, no, yes, yes, yes. Jacky, watch out the passport. You see me here. Washatse passport ko babwiye ko ushaka passport cyangwa upfire mu Migina? Man, ibyo byahise ibi mwibyishinga. Nimukomeza kunkoroga ndashyira chati zanjye nawe hanze. Uri Isimbi Noeline yaranyandikiye cyapu propose agashaka kunjyana muri bya biboro byiwe, nge nari nabimusabye. Man, oya, yarari kuba bishaka mbara guhereje imiterere yanjye nk'uko yarayikeneye. Jacky, barimo barambwira ngo nkugurire telefoni na passport. None se bazi ukuntu tubanye ku buryo bakubwiriza kungurira ibya passport na telefoni? Jacqueline, uwo niwe ukubwiriza kugira ikintu nkorera se? Iyo ugiye kugira ikintu nkorera urabanza ukabaza. Jacqueline,
ntago ndi katsuku njewe yo ndika nawe live ntago wisa kurishije biboro by'ubuku urumva none se navuze ibi urategereza nka kubaza ugasubiza ndi kumwe n'umugore hano handarwa umugore mushasha mfite umugore mushasha nasoni ee rero kubibwira ngo umugore mushasha none egaje kinyenda umusilamu niba uri umuyisilamu si ibyo birandeba none bamenye ko iyanjye nawe uyikiniraho ee bamenye ko iyanjye nawe uyikiniraho Jackie njye umusilamu nemerewe abagore bane okay niba wemerewe abagore bane ntabwo bikunda njye ninjye mugore mukuru wabyumve Jacqueline Jacqueline nkuhamagaye kangahe nkwikirije kangahe se ahubwo du Jacqueline Jacqueline urimo uraca inyuma niwo mugabo eh umugore ni wo ugomba gucabwa inyuma se eka nitere niba ari uko bimeze Jacky kuva warabaye umugore wanjye n'abagabo bangahe barangije kukurya ngeze ko ndibwa buri munsi ziriya boro mari izina ryoha n'ubwo abantu babigira abamarayika ntabwo bikunda mani mu gihe ufite umubiri muzima ugomba kubikora oya Jacky shaka pasiporo isimi noweli agutware itawuni agutwara akugirira ajya kuncuruza se nzi n'ubundi ko wicuruza ajya kuncuruza uracuruza ntucuruza ntabwo ncuruza ntabwo ndamamera uri muri ikiri soko oya ntabwo kuvuga ngo ntabwo nicuruza mani ngewe nkora ibintu numvikanye n'umuntu ntabwo nicuruza none isimi noelina nawe ashobora kugutwara ku bantu mwakumvikana ashobora kugutwara ku bantu mwakumvikana benshi noneho ewa mushobora kumvikana agen anabagumane nabo namusabye yaranyinginze ngiye na voice note nazibaye hanze ubu byarangiye oya reka nkubwire Jacky nabyo nakoze ariko nge natunguye kubona ari kuvuga ngo ngiye yarambwiye ngo nimwereke ibintu byanjye oya Jacky umva nkubwire umva nkubwire icya mbere na mbere urakinye ibikoresho by'ubwubatsi bikazwe reka nkubwire Jacky yo ndabikubwirira inyuma mu gikari wowe urumva kubera uri umugore wanjye nawe ushobora kuvuga amabanga inshuti zanjye reka mbabwire Brianne na Jihad njye nakontaktize Jacky ntabwo njye kubabeshya namubwira ati sheri ushaka gukora iki what do you want to do urumva ushaka gukora iki numva njye namufashe iki muri makeya ati ndadashaka connection nubwo ari kuri vanga ari kunyumva afite nimero yanjye arayizi ndamubwira ati nyohereza amafoto yawe yuko uteye njyewe ntabwo reka mbabwize ukuri ntabwo njya abakobwa benshi bajya bambwira simbi tubwira uko ibintu bikora tubwira uburyo ibi njyewe nkubwize ukuri ntabwo njya mbeshya niba wumva ushaka akazi njye nkubwira uburyo ukora akazi I'm not there I'm not there I told her to send me her pictures hashize ibyumweru bitatu ntabwo aranyuriza izo foto so rero ntabwo nzi Jacky niba ari serious niba ashaka gukora akazi cyangwa kugira ngo akomeze yamanga niba ushaka gukomeza wamanga komeza wamanga faya niba ushaka faya ohereza amafoto Jacky wabuze akazi
Jackie ndakubaza wabuze Jackie ntashaka kurinda amafoto wewe muri social media ukajya mu kazi wabuza Jackie ntashaka kugura passport Jackie ntashaka kugura passport Jackie ntashaka kazi Jackie ashaka iki fire mu mumba ntashaka kwanza nanda ikigali itagira passport ni buri ndaye itagira passport ikigali uri ndaye chief urakirinze ubgakorera uri furo kumijina kumijina nimukorera kumijina kuri bitatu ndaye passport ikigali korera mu kare kare ikorera kumijina nimukorera kumijina fire kumijina ukore ukorera gitatu nimushaka gukorera igihumbi cy'amafaranga yohereza amafoto uherereye ukora bitatu yohereza amafoto nimushaka gukorera igitatu kumijina ndyo kora gitatu ku mijina cyangwa aje bahita yandi nyabugugo ara hasi kandi nti hagi hita muki nakubwiye kumuteremuko niba ushaka kujya guteremuka aho ngo ujya guteremuka niba ushaka kubona kamero ubwo nyine niyohereze amafoto y'imiterere ariko sindazi kigashaka gukora amafoto ntazi ndaya nyabaki niko se uri ndaya nyabaki ma aragira ati namwatse amafoto none amaze icyumweru atarayoherereza ubwo ntara ubwo imiterere ye nta cyizere ayifite Na shabara isi narina nagukumbuye wa maheru. Yirirwa tubeshya ngagiye kuza Anikaho uyu nguye. Naze amatora nako bakuza gutora ariko byatumye itike yagi z'ukuru byagenze. Ntago batore aho wari uri se. Na bizushuke ne kaita itora se ngenda yigira. Nayo ngira. Gaho. Aho uri nayo urayikeneye. Uri nawe wikeneye ariko nyine ntago akoga bitarinje ntago bari serious urabizi ngiye kunabikubwirwa sinzi ibintu kibazo bafite mu mutwe like kandi aba indaya zifite passport indaya zifite passport ni muzirambure muzimanike kuko ibintu birakomeye ushakira abari akazi kari bumwinjiriza kanitunga akanagira nabatunga abarenga koherereza ifotora Kusiga uteye neza ra. Babari nasigaye neza ra kajene yaherereza dufoto kwa. Ejo ni mubara nibereye mu bose buzaza mutsa kuri. Aragira ati naramubaje gura ashaka gukora iki ngo mpariye. Abantu mutize. Ati mama foto yawe. Ese umwana ko yanze gutanga amafoto yera? Abantu mfite passport. Indaya zifite passport nizimanika gato cyo bungu ibintu bihinduye isura nimwohereza ama CV yanyu yeki kibaho cyangwa ngire cyane yeki hano muri runo muri Kigali tu duhangakishijwe n'imiterere umuntu se aroyereje oya imiterere muteye neza nge nari nteye nte nari nteye nte mbere yuko nje gushaka amafaranga mu mahanga nari nteye ngamba ibyo ni ibiki amuvuga nari umunyarwanda kazi ngewe ni sura yange yangurishije niba mutizere mu sura yanyu ngo ni mugumi yo ngiyo rero yego rwose nge ntago mbiri wanguri nari imiterere duteye neza twese twese duteye neza turi abanyarwanda duteye neza Jackie rero niyo hereza CV Jackie nawe amaje niba atakongereza gake ko kwivuganira na bose. Namba yawe ufite muri Snapchat ya ngirira bwa. Apandi na Snapchat. Apandi. Nuko jya muri Steve yo ngakora shoot. 94. Ndakuzinduka na mu gitondo turava ku isiba nkucisha muri Photoshop. Ndakubaza ikintu mariye mwimi handi ubu ni nzavuga kari iki. Tanga amafoto wakinduwe na Sibia. Ntabwo yamfana ubusa. Indaya ifite pasiporo nizamura agatoki mureke imikino n'imiterere. Narababwiye mbabwira ngo muze mushaka. Fizzo Badrick nibohereza amafoto pe. Ariko mana we ni gute nisanze aha hantu. Yego ye. Ariko abana
njewe byahabya Jihad nimukabinyegekeho mujye mumureba mu murere ga Jihad zaje mudebe ndere nga Brian wa mana faya yewe umuntu arambwiye yaciye mu gikaratiji hadi ibintu ndavuga nti se ko twavuganya mbwirangana naniwe n'ururimi rutavuga ariko wawana bya imana izagwana ku itsina ry'imana uzumirwe mu gitondo turasohoka mu isibo njya kugufotoza wanjajwa ibisibi ndakwinginza kugira ngo nzakenere inaha unjyane muri shuti n'ubundi ntakiri nari ntegereje usibye kujya muri shuti mana we Jihad reka nigendere pe umva rero dusohoze mwa banyamakuru mwe ndabizi aya aya marayifu niyo mugiye gupostinga mukabona ama views none se batabonaga imana yakuremye ngo nawe utange reka nawe mureke gusaza uyu mwana ngo ni Jackie mureke kumusaza Jackie nawe Jackie uri hano kuri live ndizera ko wumvise ko Janet nukuri afite nuko uri famiye yiwe pe kandi munamutse mwumvikanye mwakongera mukanezerwa nk'uko yakubwiraga ati ryama mu gituza cyanjye urire sibyo mukakiryama munanibasabane imbabazi nibagende bicare njyewe ikibazo abantu ntabwo bashaka kunsaba imbabazi nibicane basabe imbabazi uwakosheje asaba imbabazi buri wese avuge turomanze n'ibibazo afite ubundi bicare biyunge niko famiye bigenda cyangwa se nimba byanze igihe n'uwahe hari igihe kigera n'uwahe n'uwahe kwagakigenza buri muntu ndamujyana gusenga kandi ndabizi ko nagera mu nzu y'Imana uriya mubabaro uzagabanuka umubabaro nujya mu bitangazamakuru wirinde ibikubaza kuri famiye zawe bakubaza iby'imihanda ureke nawe kugira kuko wanamugani nizo njyewe reka mbabwire impamvu nashatse kuri live ntabyishigiye kuvuga gusa ndashaka kuvuga ko narebye interview ya Jackie kuri kwa Yago TV. Jackie duhuje ubuzima byarambabaje ndanarira cyane nararize mamagara yego nambwira ati ndashaka kumonekita kuri uriya mwana kubera ko ubuzima ibintu yavuze byankuze ku mutima mwese mubuze ubuzima bwanjye ntabwo utazi ubuzima bwanjye mu Rwanda sibyo Jackie ibintu yavuze ni ibintu famiye z'abanyarwanda zikorera abana famiye zacu zo mu Rwanda zirera abana batari ababo ibintu badukorera ni bimwe amagambo tubwira amagambo mabi amagambo mabi adukomeretsa urumva oya nibyo yewe nibyo yacyo niko nakuze niko mwese muzi interview nakoranye na musaza wanjye urumva tuvuga uburyo famiye yacu yatureze kuri ize sesu oya reka ariko ni izina ryawe ariko mana ubu muzima ukorera muri Jihad wenda mugirana njyewe nararize numvishe interview ya Jackie naramukunda navuze nabwiye nambwira ati ngo shyira contact na Jackie ndashaka kuba uriya mwana uburyo yavuzemo ubuzima bwe bwankoze ku mutima kuko niko nibwo buzima njyewe n'umuvandimwe wanjye n'abavandimwe bacu twakuriyemo kurerwa na famiye ari nyogosenge cyangwa ari nyoko wanyu cyangwa ari so wanyu cyangwa ari sogokuru cyangwa nyokuru wawe ababyeyi bacu batatubyaye baratubera ariko mwese Jihad Brian mwese muri abanyarwanda muzi uburyo bakubwira amagambo sindi nyogosenge batamuzamberera mama yarambwiye ngo ninjyana sinzamuzanire masi yarambwiye ngo ninjyana ntuzanzanire nutwo ariyo sindakurwaza kubera ko bumvaga ko nza ubuzima bwanjye buzarangira kwandura no gutwara mada aba babyeyi bacu batatubyaye yego wenda baradukunda ariko mu muco wacu wa kinyarwanda cyangwa ntabwo sinzi ukuntu umuco wari umeze imbere ariko bafite amagambo arakomeretsa ururimi amagambo aturuka mu Rwanda n'ubu ndacyafite ku mutima n'ubu ndacyafite ibikomere by'ukuntu bambwiye simbi uzafata umuriro ushyushye hagati y'amaguru simbi uzandura sida na n'ubungubu nibwo bari kuvuga ati okay simba mureke simbaza ubwenge simbaza kwirwanaho kubera ko ubungubu bari kubona ko nshobora kwirwanaho nirwanye guhera ryari na
ntago uvuga ngo ntago family yanjye arifite bandi bafite ubushobozi barafite uburyo bagomba kunyita ariko amagambo bambwiraga yonyine yarankomerekeje bituma Sara ndasara njya ku muhanda urumva ntangira kujya kwirwa no nkanjye niki cyatumye njya kuba ku muhanda niki cyatumye njya kuba ku muhanda suko family yanjye itarifite amafaranga itarifite uburyo bwo kumbeshaho ariko amagambo babwiraga narabivuze muri ntage ntigeze mbivuga na rimwe interview yanjye ya mbere nakoze ku Nyarwanda TV njya muri Miss Rwanda ni n'umuntu ukibuka mujye kugereba mwese ihuye neza niyo Jackie yakoze kwa Yago TV neza birahuye interview musaza wanjye yakoze kwa Isimbi TV ihuye neza isi reka mbabwire ikintu kimwe abantu bose bari kuri live umusaza wanjye akimara gukora interview twakoze interview imwe turi kumwe kwa Isimbi TV kwa Sabe iyo interview iba neza nyuma umusaza wanjye yisubira nayo akora interview yisobanura ubuzima bwe ku giti cye sibyo ari isobanura avuga uburyo famiye yamufashemo uburyo famiye ikimufatamo nyuma y'icyo gihe musaza wanjye yigaga ibutare mu mwaka wa gatatu law school ari muri law school mu mwaka wa gatatu ibutare urumva ni umuhanga ni umwana ufite ubwenge avuga igifaransa n'icyongereza neza is very clever akimara gukora interview akimara kuvuga uburyo famiye yamufashe yamufataga abandi bamukata bahita banga kumwishyura ishuri ari mu mwaka wa nyuma law school bahita bamukata bamukuraho baramubwira ati ntabwo ngo wewe ngo urifata ngo ukajya kuri media ngo ukajya kuvuga famiye ibyo yavuze ni uko ari ukuri ntabwo yagiye kubeshya ntabwo umwana ashobora kwifata ngo ajye kuri media ngo ajye kubeshya ntabwo Jackie iyo baba baramufashe bakamufata nk'umwana akamubwira si amagambo muvuga ntabwo ari meza mubwira abana amagambo mabi Janet urimo uraza aho ukavuga ngo Jackie yaravuze ngo nimba ingaya nta kibazo buraya se ni iki buraya ni iki bawumbye buraya ni iki wowe ukora iki ahuba ukora iki buraya ni iki bamutse ubanura ni iki kurongorana ni iki kurongorana cyangwa se ngo gihumbine buraya ni iki buraya ni iki nifashe umwana mumuhereza coma muramucomatiza bituma abagabo batekinga advantage of that young beautiful girl in that buraya ni iki mama wokora iki buraya what the fuck ibyo ngiye kuri live ndabyumva ngo iyo umuntu agufasha ngo nuko ataba ngo ntagare ntabagufitiye my dear niba udashaka gufasha umuntu mureke reka kumubwira ibigambo bibi amagambo araryana ururimi ruraryana amagambo araryana pe oya ruraryana cyane kuki ngo ku myaka nyuma 24 nkivuga ko bambiye ko nzandura sinzi nzafata muri bishushya hagati y'amaguru muri bishushya hagati y'amaguru ehe hari ndi muri salo ni mpamvu ari urusaku ariko nashaka kugira ngo ngende mbikure ku mutima wanjye mbabwire ati mureke kubishyigikira abanyarwanda no gufata abana nabi batari ababo niba udashaka umwana mureke reka nkubwize ukuri iyo umuntu atakubyaye naba yarakubyaye pe aba yarakubyaye ibyo Ndimo ni salon. Reka nkubwire impamvu nabaye stopinze ubufasha nahaga Jackie nka akamburoka nanjye nkakata telefone none ubungubu akaba ari uvuga ko yagize drama ibyawe bitandukanye n'ibya Jackie naramukundaga pe until yaza akanyereka ko ampeneye reka mbivuge gutyo I'm sorry to use that so biri totally different uko wowe ibyawe byakugendekeye njyewe Jackie namuhaye urukundo mfite amafoto mfite videos naha mu Rwanda Jackie nkamuha a priority mubana mbona ari umwana usa n'usa ashaka urukundo nararumuhaye pe nararumuhaye Jackie arabyivugira kandi ntabwo abihakana so it's totally different jyewe yarambrote arantuka atangira ibintu byo kujyantuka nanjye I'm like okay reka mwihorere reka yagututse bivuye kuki Jenny yantutse yuko namubonye kimfasha mfite ibibazo byanjye nawe ntabwo uri bujye muri I'm giving up my dear I'm giving up ni ukuri ko Imana afite imfubyi nyinshi mfasha
mfite ibibazo byanjye nawe ntabwo uri bujye muri savings zanjye ngo ukomeze uzirye njyewe ndeka gutera imbere nguha amafaranga ukayakoresha ibi n'ibi mbese njyewe icyo napfuye na Jackie none si ibyo bintu bakubwiraga yuko amafaranga yakoresheje koko nawe warabigenzura ukabona koko nibyo yakoresheje cyangwa byari uruzitiro rw'amagambo kandi akivugira ati njyewe naragiye nkajya nyanywamo ibyuma kandi abivuga ariko yabivuze ngo yanywagamo ibyuma bigitangira kuza kandi abivuga mw'abantu umwe njyewe rero reka nkubwire isimbi none tegeje kubone cene uriya mwana wese yatangiye aba mu muryango oya buretse gato buretse gato okay cane mu muryango wawe uwo mwana ko bivuga ko yaba bagwa mu muryango wawe geneti byibuza wakurikiranye impamvu yahavuye nawe aragira ati se ko wumvisha natorongeye nta nshake nk'umubyeyi byibuza ngarure mu muryango narabikoze ese wowe ko abine bria narabikoze kenshi twaraganiriye mfite amacyati hano arahari urumva twaraganiriye twaraganiriye narabifollowinze up ariko nagiye kubona ntago anyumva ahubwo atangiye kunyubahuka atangiye kuntuka kandi ikindi isimbi wowe wavuze ngo amagambo ngo tubwire abana mu miryango it might have happened to you ariko njyewe uyu mwana yarahira kuri kw'imana kuko nta gituri nigeze mureba Janet, buretse gato nshuti yanjye buretse gato ntago dusiranye simpuzi nanjye ariko njyewe nakumvishe mwisenyezo warimo arakuvuga nawe reka nkubwire ibintu yavuze njyewe byavuze ku mutima kandi byavuye n'ibyo nanjye nabwirwaga muri famiye buretse gato niyo mpamvu nje kuri live sinzi ibyo yavuze nyuma yaravuze ngo yego waramufashije pe waramwishyuriraga ishuri kuko uri mushiki wa se si ibyo mushiki wa papa we ni nyirasenge so warabifashe ukajya ukora iki yabanaga na nyirakuru na nyirarume avuga ko ngo yarepingiwe mu rugo iwacu kandi ibyo bintu ntibihari tunabikurikiranye murasanga bidahari reka njye nkubwire ibyo numvishe n'impamvu byankoze ku mutima nkumva bihuye n'ibyanjye kandi ibyo reka nkubwire ntabwo umwana azifata ntabwo njye ntabwo nshobora kwifata ubu ngubu ngeze aha ngaha ndi ngo nyifate nicare kuri social media ngo njye kuvuga masenge muvuge nabi nta kintu na kimwe yigeze ankorera karambabaje ntabwo ibyo bintu sishobora kwifata ngo nifate mwese mwabonye ukuntu papa wanjye yifashe akajya kuri social media akajya kumvuga nshobora kwifata ngo nicare njye kuvuga data cyangwa njye kuvuga masenge hari abandi bana bashobora kubivuga ariko nizeye neza ku mutima wanjye yuko umwana adashobora kwifata uri nyirasenge waramuhaye buri kimwe cyose yavuye kuwa nyirakuru ngo agenda kubera reka mvuge ngewe ukuntu nabyumvisha n'ukuntu byankoze ku mutima njye interview yambaye n'abanyarwanda yuriya mwana avuze ati pe masenge yaregeregeje aramfashe data wacu yari umusinzi nyogokuru wanjye yari umubyeyi pe yarasengaga ari umworozi afite amata mu nzu n'ibyo ariko sinakoraga ku mata ye ntihamaga ku mata ye sibyo ikindi ati masenge ati rwose umwana musaza wanjye nta kibazo ngo bigeze igihe sinzi ukuntu byagenze ati nyirasenge w'umuntu amukuraho amaboko atakajya abwira nyina ngo n'ubundi bityo cyane ntabwo ari icyacu ibiki n'ibiki ayo magambo ni amagambo ari very common in Rwandan families that are not raising their own kids don't even let me finish those are very common words that so many ababyeyi benshi batabyaye abana bavuga mu mafamiliye nanjye barayambwira mbwira ati sindi nyoko sindi si nyoko naso baragaramye n'ibyo ndimo urakurira ayo magambo barayambwiraga buri munsi ariko jackie I say those words. ndahamya neza yuko inzira wanyuzemo si zo za Jackie kuki mwumva yuko ibintu buretse kuki wumva yuko none kuki ibintu ari kuvuga ari kubigira nk'impamvu muremera yuko natwe bana tutoroshye tunanirana ahubwo ndabizi so how sure yumva ibyo bintu yavuze byose byari
Umwana akubwiye story ntareshya ni uwaza ukavuga uti nanjye genere yavuze gutya umwavuge udakomeye ariko tende waretse simba karangiza katabigishije arimo aravuga ibyo uriya mwana yavuze ni ukuri kw'imana pe kuko nanjye icyo kibazo nakibaje ni se mwamenye impamvu umwana yavuye mu rugo ni mwana mukurikirana nibyo isimba arimo arasobanura ukuntu yabivuze ariko we ariko mbabaze mureke mbabaze ikibazo kimwe mureke mbabaze ikibazo kimwe umwana avuye ahantu arererwa buretse gato aragira ati nagiye kwisangira n'inshuti zanjye ati nibwo ibyuma byari bishe ati naduka icyuma nagiye mu mihanda ikigaragara cyo wowe jihadi uyu jeneti ni inshuti yawe oya nacyatumye inshuti yawe nicyo kiganye ndimo ndabona jihadi ntagashaka kumva opinion z'abandi bantu ntagushaka oya ndi kuzumva ndi kuzumva reka nkubwire rero ntabwo nashaka kumva ubwo mwaze jaki muri hanze nawe ipi jaki muri hanze ntabwo ndi gufata uruhande rwa jaki ntabwo ndimo ndavuga ipi ndimo ndashaka kugira ngo nsobanure ibintu jaki ashobora kuba yabaye uko ameze ndi kugira ngo nsobanure uburyo jaki kuko nanjye ndumva ariko nabaye hari abana benshi b'abanyarwanda bafite sitori zimeze kimwe twese dufite sitori zimeze kimwe twese twakuze hari abana benshi bakuze muri ubu buzima ntabwo twese twakuze kimwe ntabwo mvuze twese ndi kubwira abana uburetse gato ubu ngewe mfite ikibazo nk'ubu yaje ndetse umuntu akabanza akavuga umva gato umva muroko ngo ngengeye kuvayo abega nombe za kunyumva ngengeye kwiga kuko ngenda nshaka kugira ngo numvikanishe oya ikibazo cyawe ni uko uri kumva yuko inzira yawe ariyo ya jaki ntabwo twese dukura kimwe isimba rimwe arabasobanurira impamvu y'ibyo nzira zihuye mwamwumva ku porojegitinga ibyakubayeho mu rubanza ntabwo ari ko ntibishobora kuvuga ntabwo ari ko ntibishobora kuganira kandi jenoside ashobora kugenda agahimba ibintu byinshi akabivuga hariya ni nacyo twapfuye ubu si wagira ngo ntabwo ari ko kiri kuvugirwaho oya ikibazo ni jihadi jihadi akuzi iyo uziranye n'umuntu ubu muri mu bitugu gutse kagabanyamagambo wowe na jenoside muraziranye mumeze gutya agatoki ku kandi hamwe utuze kuko ndumva ibintu byose arimo aravuga urimo uruzurikiriza utari kumva n'ibitekerezo by'abantu jihadi umutekinge cyangwa ibitenge bimeze bite oya jewe si icyo none kumenyana n'umuntu mureke mbabaze mwese ko mufite banyogosenge mwese uko mwicaya banyogosenge bafite inshingano zo kubarera ubu senge nyogosenge wanjye nta ifite uruganda rukora amandazi none se hari ubwo wirirwa umutu uburetse none se hari ubwo wirirwa